Rwanda nziza gihugu cyanjye cyiza Imana yanyihereye akira umurage mwiza Imana iguhaye Rabagirana Rwanda turagukunda Haleluya Banyarwanda Banyarwanda kazi muhaguruke turambura amaboko dushimire Imana yaduhaye igihugu cyiza Haleluya Rabagirana Rwanda kuko umuco wawuje Rabagirana wizihirwe umurage wawe Rabagirana Rwanda kuko umuco wawuje Rabagirana Rabagirana Rwanda we kuko umuco w'Imana wakurasiye Amamara Amamara wa mama z'ubutumwa Rwanda nziza bose bamenye Imana iri muri twe Yesu ashimwe cyane bavandimwe ari Pastor Christophe nuko bisanzwe ni mu kiganiro Higher Life Mission cyangwa se ubuzima bwo hejuru rero bavandimwe iki kiganiro kigamije kwisobanukirwa abo turi muri Kristo Yesu kandi burya akamubwira ikintu gikomeye ijambo rimwe rivuye ku mana rishobora guhindura amateka yawe yose rero iri jambo rikomeye cyane tutari ufatire igihe kinini cyane nizere ko rigiye guhindura amateka yawe n'ubuzima bwawe reka dusome ijambo hano riri muri Petero wa mbere igice cya mbere 23 avuga ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubishijwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho abavandimwe reka mbabwire dukwiye kwisobanukirwa mu by'ukuri tumaze igihe turi mu rujijo runini cyane ugasanga abantu dutuye mu kintu kitwa nyine Babiloni Babiloni n'undi bivuga urujijo cyangwa se kuvangirwa kugeza naho usanga wenda se abantu bitwa abanyedini barataye agaciro ko mu by'ukuri usanga tuvangavanga ibintu bitakavanze ijambo ry'Imana riri clear rirasobanutse hano icyo ushaka gukora ni ukwimenya nk'umwana w'Imana umwana w'Imana hano rero Bibiliya iravuze ngo hari amavuko abiri ngo twabyawe n'imbuto itabura tubeshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho hari abantu babyawe n'imbuto ibora ari bo b'imibiri twese ubundi ivuko rya mbere tubyarwa n'imbuto ibora ko n'imbuto y'abapapa n'abamama ariko imbuto itaburi ngivugwa nyine ni ijambo ry'Imana rizima rihoraho rero umwana w'Imana imbuto ivugwa n'imbuto y'ijambo ry'Imana ariyo ijambo rya ndeje ijambo rya Kristo sinzi hari gihe tuvuga ngo gyo ndi umwana w'Imana nsa n'Imana ugasanga bikunze gucanga abantu reka nkubwire Imana ibumbo yabyaye iki ibyo ari Imana ibindi byose yaje gushimangira avuga muri Yohana ibice 10:34 ngo namwe muri Imana abijambo ryajeho abuya mbuto nyine y'ubumana yajeho rero ijambo rya kujeho irya Kristo rikuvuga ijambo rya Kristo rivuga Kristo wari we nicyo gukoreye neza neza Imana yakubyara Imana ikabona iki ikabona urubyaro ibyo ngibyo nibyo Yohana yavuze neza Yohana gice cya mbere ubutumwa bwiza bwa Yohana gice cya mbere 12:13 avuga ngo abamwemeye mbakizera izina rye izina rya Yesu Yesu izina rye rivuga Savior umukiza izina ryaje kudukiza Maria yahawe ubutumwa bwirwa ngo uzabyara uzamwita Yesu n'uzakiza abantu ibyaha byabo izina rya Yesu ryaje gusuza umurimo kudukiza rero iyo twumvise ubwo butumwa tukabwizera ibyo Yesu Yohana yavuze ngo abamwemeye bakizera izina rye yababushobozi bwo kuba abana b'Imana abo nta wabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore babyawe n'Imana tukwe gutarukanya ibintu bibiri hari abantu babyawe ku bushake bw'aba papa na mama ariko twebwe wenda se aba base banani cyangwa se bakirisofi b'inyuma ariko hari undi w'imbere wabyawe n'Imana uwo nguwo yabyawe n'imbuto itabura bavandimwe uwo muntu rero asa n'Imana uwo muntu rero Bibiliya ivuga ngo ni umukiranutsi utigeze kumenya cyane ko abakorinto bakabiri avuga 5:21 ngo Imana yamundiwe kuri cyago rwacu kugira ngo muri yo duhindike ku cyago kw'Imana bivuze ngo umuntu ni umukiranutsi nk'Imana uwo muntu rero afite eternal life afite ubugingo buhoraho ari bwo buzima bw'Imana bireba ngo ufite uwo mwana afite ubwo bugingo ubugingo ni ikintu zowe ni ubuzima bw'Imana butandukanye n'ubuzima suke bw'inyama n'amaraso rero mu by'ukuri ijambo ry'Imana riri clear tukwiye kwisobanukirwa iyo umaze kumenya ukuri nk'uku uva mu kajagari k'abantu bayobotse insengero ariko ugasanga baracyakarabizwa n'abadayimoni baracyakubitwa mu buryo butandukanye barakubitwa ugasanga nta stability bafite mu byo bizeye ariko igihe kigeze kugira ngo tumenye ukuri tumenye ijambo ry'Imana bavandimwe twisobanukirwe umucyo wa Kristo umucyo w'ukuri umurika muri twebwe kandi kababiri iki gihe tugezemo
ni igihe cyaho abana b'Imana ibyaremwe bishya bigiye kwimanifestinga bigiye kwigaragaza iyo ibyaremwe byose bifite amatsiko y'uko abana b'Imana bishura bigaragaza bakerekana ubwenge bwabo bakomoka ubuzima bwabo bakomoka kuko mu by'ukuri ibintu bindi by'isi birashaje n'imyumvire ndetse irimo ibintu by'idini birashaje igihe kirageze kugira ngo abana b'Imana mwerekane ubwenge bw'Imana mwerekane imitekerereze y'Imana ko biri ngo dufite gutekereza kwandi kwa Kristo kuko twamaze no kwaba gukenuka kwe kuko Kristo yadinukiye rero mwana w'Imana aho uri wese isobanukirwe tuve mu kajagari k'ibintu bitadukiza ijambo ry'Imana rikiriya iki kiganiro Higher Life Mission tuzajya twisohokerwa kandi kababire n'ukuri ibiremwa bishya abana b'Imana bagiye guhishuka murakoze cyane aho utaha amen.